Kugira ngo uze kubasha kumenya ubwiza cyangwa se ububi bw'amamesa, biragusaba gukurikira video kugera irangiye. Itangazo rigenewe abatumiza bakanacuruza amamesa. Hamaze kugaragara ko amamesa aturuka hanze y'u Rwanda afite umwanda kandi adakwiriye kuribwa adasukuye, mu rwego rwo gukumira ingaruka ziva mu gutekesha ayo mamesa adafite ubuziranenge, Ikigo cy'Igihugu gitsura ubuziranenge RSB kiramenyesha abatumiza hanze amamesa yo kurya adasukuye cyangwa se unrefined ko kuva iri tangazo risohotse ayo mamesa atemewe kwinjira mu Rwanda. Inzego zose za gasutamo, polisi, abahagarariye abacuruzi muri gasutamo cyangwa se clearing agent, majerwa zisabwe gufasha gukumira iyinjizwa ry'amamesa mu gihugu. Ni itangazo ryatangajwe na Dr. Mark Cyubahiro Bagabe, umuyobozi mukuru wa RSB. Iri ni itangazo ryatanzwe n'ikigo cy'ugitsura ubuziranenge mu Rwanda. Icyo gihe hari ku itariki 27 Mata 2012. Nitangazo ntangiranye ikiganiro kugira ngo dutangiranye, abanze yibuka ko ibyo turya biba bigomba kugenzurwa mbere yo gutekwa. Niba urya ibyo wahashye, gerageza ujye ubanza urebe niba bifite ubuziranenge, itariki byakorewe, ibibigize cyangwa se ibyo bita ingredients, aho byakorewe n'ibindi. Nitwa Isabelle Dusengimana, mbahaye ikaze mu kiganiro cya none kijyanye n'ubuzima. Uyu munsi tugiye kuvuga ku mavuta y'amamesa, ayo bakunda kwita amavuta y'ingazi. Ese koko aya mavuta atera kanseri n'indwara z'umutima? Akorwa mu ki? Umuntu aba agomba kurya angana te? Atekeshwa gute? Nizeye impamvu z'ingenzi zatuma amamesa atagomba kubura mu rugo iwanjye. Kanda subscribe kuri Hot 250 TV yacu yizewe, dukomezanye. Amamesa cyangwa huile d'olive, huile de parme mu Gifaransa cyangwa pan oil mu Cyongereza. Ni amavuta akorwa akuye mu mbuto z'igiti cyitwa ikigazi, kikaba igiti gifite inkomoko mu bihugu bya Afurika y'Amajyepfo na Afurika y'Uburengerazuba. Bivuga ko kuribwa kw'amamesa bihera mu myaka isaga 5000 ishize. Amamesa ni amavuta asa n'afashe iyo yarebye, iyo kandi atarahura n'ubushyuhe akaba atangira wenda kuyenga iyo ubushyuhe bugeze kuri degre Celsius 35. Bisobanuye ko nyuma yo gusarura ziriya mbuto zisukurwa neza zigacanirwa, hanyuma bakazisya zigakamurwamo amamesa aya tubona turya mu biryo bitandukanye. Amamesa aza ku mwanya w'imbere mu mavuta aribwa cyane ku isi. Impamvu ni uko yihariye 1/3 cy'ingano y'amavuta yo kurya akorwa ku isi. Ni mu gihe kuko ugereranyije n'andi mavuta, amamesa ni yahendutse. Nyamara kuribwa kwayo kugibwaho impaka zinyuranye. Bamwe bayasigasigiza cyangwa se bavuga ubwiza bwayo, dore ko atabamo cholesterol mbi, akaba amavuta aryoshya isombi. Abandi bakayashinja kuba ashobora gutera zimwe mu ndwara z'umutima na kanseri zinyuranye. Ese ukuri ni ukuwe? Ese kurya amamesa ni byiza cyangwa ni bibi? Bahaye ikaze. Amamesa uretse kuba akoreshwa mu gukaranga ibyo kurya, aho abanza gucamutswa kugira ngo ayenge cyangwa se uyashyire mu isombe, burya anasigwa ku rugara rw'inkono bikayarinda kubira. Amamesa kandi haratunganywa agakorwamo ubuto bukunze gukoreshwa mu gukora ifiriti cyangwa se mu kuyiteka, kuko atinda kugera ku kigero cyo kuba cyatumuka. Bisaba degre Celsius 232. Ashobora kandi gukorwamo ubuto agakoreshwa mu bindi bijyanye no kurya, cyane cyane bya bindi bishyirwa mu makopo, mu gukora amavuta yo kwisiga, amasabune ndetse n'imiti y'amenyo. Anakoreshwa kandi mu gukora za biodiesel ishobora gusimbura essence. Nufata ikiyiko kimwe cy'amamesa kingana na garama 14, uzaburiye kalori zingana 114, ibinure garama 14, ibinure byuzuye garama 7, ibinure bituzuye bidakomatanye garama 5, ibinure bituzuye bikomatanye garama 1.5, vitamine E ingana na 11% yikenewe ku munsi. Nk'uko bigaragara, amamesa agizwe n'100% by'ibinure, aho dusangamo 50% ibinure byuzuye. Muri byo harimo iyitwa palmitic acid,
ikaba yihariye 44% by'ibigize amamesa ari nabyo bivamo kalori cyangwa igipimo cy'ingufu. Ibara ry'amamesa iyo ryitegereje ryerekana ko harimo beta-carotene yakaba iri ihinduka vitamine A igeze mu mubiri. Nkuko nabikubwiye agira ibyiza ageze ku buzima bwa muntu gusa kanaba hari aho ashinjwa kuba mabi turi buze kubibona muri iki kiganiro nuze gucikwa. Reka ariko duhere ku byiza by'amamesa. Mu mamesa dusangamo icyitwa tocotrienol, bumwe mu bwoko bwa vitamine E ikabizweho kuvana imyanda n'uburozi mu mubiri, bityo bikagufasha ubwonko bwawe mu mikorere yabwo. Birinda kandi stroke, bikarinda indwara yo kwibagirwa ndetse bikanarinda kuba ubwonko bwakwangirika. Icya kabiri ni uko amamesa afasha cyane mu kurinda indwara z'umutima kuko aya mavuta nta cholesterol ibamo mbi. Gusa nubwo itabamo siyo yonyine itera indwara z'umutima, bityo kurya amamesa ntibyagukingira iriya ndwara y'umutima. Icya gatatu, kuzamura igipimo cya vitamine A. Ku bantu bafite ikibazo cyo kubura vitamine A, kurya amamesa byabafasha bikagufasha kuzamura igipimo cya vitamine A. Ku bagore batwite ndetse n'abonsa, amamesa atuma babona vitamine A ihagije muri bo. Urubuga rwitwa Coconut Research ruvuga ko amamesa akungahaye kuri vitamine K, kandi ngo ni byiza ko ababyeyi batwite bayakoresha kuko abatera ubuzima bwiza ndetse n'abo batwite. Ikindi kandi amamesa atukura akungahaye kuri vitamine A irinda ubuhumyi kandi kanafasha umwana kugira ngo akure neza. Abahanga mu bya siyansi bo bahamya ko amamesa nta kibazo atera cy'ubuzima ndetse bakongera ko amamesa nta kibazo cy'amaraso atera. Ibigo bishinzwe indwara z'umutima, ibihaha, amaso ndetse n'umuryango mpuzamahanga wita ku buzima OMS kimwe n'ibindi bigo by'ubuzima basaba abantu gukoresha amamesa inshuro nke zishoboka mu rwego rwo kwirinda indwara. Ikinyamakuru La Nouvelle Tribune.info cyanditse ko umushakashatsi witwa Didier Amusu unaryoye amavuta y'amamesa avuga ko amamesa agira akamaro gakomeye ku buryo ashobora no gufasha umuntu wariye cyangwa se wanyoye ibintu birimo uburozi bwica, amamesa akagabanya imbaraga zabwo. Ibyiza by'amamesa kandi bivuga n'uwitwa Marie Kenyon ukorera mu isoko ryitiriwe Saint Rita ni Ikotono muri Benin. Avuga ko amamesa ari meza ko abagore batwite cyangwa se abonsa abongerera intungamubiri bikagira n'akamaro ku mikurire y'umwana. Ikindi kinyamakuru cyabitangaje cyavuze ko uwo Marie Kenyon avuga ko iyo umuntu afashe amamesa akayavanga n'umunyu bibyara umuti ukomeye uvura inkorora ku bana. Akiyongeraho ko amamesa afasha amaso kubona neza kurushaho bitewe na vitamine A. Nkuko kandi bitangazwa n'uwitwa Lorinda Santos, inzobere mu bijyanye no gukora amavuta ndetse n'amasabune y'ubwiza ukorera Ikotono muri Benin, avuga ko amavuta y'amamesa yifashishwa mu gukora amwe mu mavuta n'amasabune y'ubwiza. Amavuta ndetse n'amasabune bikozwe mu mamesa bivura uruhu rukanyerera kandi rugahora rworoshye. Mu bihugu by'Uburayi ho amavuta y'amamesa akoreshwa cyane cyane mu mavuta yo kwisiga. Akoreshwa ndetse no mu bindi birungo byitwa fondote, ibi turabizi byisigwa mu maso mu rwego rwo kwirinda uruhu ruyaga. Amavuta y'amamesa kandi afite ibara rijya gutukura, abonekamo ubutare bwa carotene iruta cyane iboneka muri karoti nyinshi. Iki cyitwa carotene nacyo kiboneka mu mamesa kiruta inshuro 50% iboneka mu nyanya. Iyo carotene kandi igira akamaro gakomeye ku bwiza ndetse n'ubuzima bw'uruhu. Nkuko kandi tubikesha urubuga wa eshatu akadomo sinuniweb akadomo com, kurya amamesa bituma umuntu adasaza vuba kuko ayo mamesa atuma rwa ruhu rutangirika cyangwa se ngo rwangizwe n'imirasire y'izuba izo twita rayon ultraviolet. Amamesa akoreshwa mu biribwa bitandukanye harimo nko gukora biscuit na chocolat, mu guteka ibyo kurya bitandukanye cyane cyane imboga ariko bakanayatekesha ifiriti. Gutekesha amamesa bituma ibyo kurya bigumana uburyohe bwayo bw'umwimerere kandi ibyo bitekeshejwe amamesa ntibigora mu igogora.
Mbere yo kureba ibibi by'amamesa, tumaze kuvuga ibyiza byayo. Reka manze mbabwire kuri vitamine igenewe abana. Niba ufite umwana ukawubona adakura neza, ararwaragurika, nta peti agira, ntafata mu mutwe uko bikwiye, nta mbaraga agira, uzamenye ko abura vitamine. Yego ushobora kuba wamugaburiye bihagije, ariko uburyo wamugaburiyemo, ibyo wamugaburiye, uko wabiteguye, bikaba byaba intandaro yo kutabona izo ntungamubiri akeneye kugira ngo akure neza. Wihangayika kuko ubu ngubu hari ibiribwa bikoze nka bombo umwana nyunguta, bikozwe mu mboga n'imbuto bituma umwana abona za vitamine ndetse n'imyunyugugu akeneye. Iyi vitamine iryohera umwana wayiriye ahora yishimye, ituma agira uruhu rwiza, afata mu mutwe ndetse akaba umuhanga, akura neza, agira apeti, ituma kandi iyo yakomeretse akira vuba, ituma amenyo n'amagufa bye bikomera kandi yongera abasirikare b'umubiri, bityo umwana ntagira uburwayi mumufata ko bwiboneye. Ku mwana wawe ibyishimo umugurira iyi vitamine, uduhamagara cyangwa utwandikira kuri 0785 65 43 02. Dukomeje ku bijyanye n'amamesa nk'uko twayivuze, amamesa ni amavuta atavugaho rumwe ku byiza ndetse n'ibibi byayo. Tugiye kugaruka noneho ku bibi. Ubushakashatsi bugaragaza ko nubwo atabamo kolesitorole, ariko kuyarya bizamura igipimo cya ya kolesitorole mbi, iyi ikaba igira uruhare mu kurwara indwara zinyuranye z'umutima. Ubanza ariyo mpamvu bavuga ko amamesa atera umutima. Gukoresha amamesa kandi yacamukeshejwe inshuro nyinshi, nko kuyatekesha ifiriti yasigaye ukazongera ukayatekesha, bituma mu miyoboro y'imitsi hazamo ibimeze nk'ingese, bikaba byatera umuvuduko ukabije w'amaraso. Stroke itewe n'uko imitsi yazibye ndetse na kanseri zinyuranye. Kurya amamesa kenshi kandi bikaba byatera umubyibuho ukabije, kuko nk'uko twabibonye bigize amamesa ni ibinure 100%. Bivuze ko ibyo binure bijya ku mamesa cyangwa se biva mu mamesa bijya kumera nk'ibyo mu nyama zitukura, niyo mpamvu abantu bagirwa inama yo kuyareka cyangwa bakarya make. Dusoza iki kiganiro, kurya amamesa ubwabyo ntabwo ari bibi, ahubwo uburyo uyaryamo, inshuro uyaryamo, nibyo bigukururira ingorane mbi ku buzima bwawe. Kuyarya cyane kandi ukayarya inshuro nyinshi ni bibi. Gusa kuyarya gake kandi make ukibuka gucamutsa abitekesha gusa ntasigare, ni bimwe mu byakurinda ingaruka ziterwa no gukoresha amamesa nabi. Reka mbashimire mbifurize kugira ubihe byiza, mbabwira nti Hot 250 TV yacu yizewe ni channel yagiyeho kugira ngo ikugezeho byinshi byiza bitandukanye. Niba wakurikiye ikiganiro ukakirangiza, ukaba wabikunze, kanda kuri subscribe. Ibuka gukora share kugira ngo n'abashuti bawe bamenye ibijyanye n'amamesa. Nitwa Isabelle Dusengimana, ndabakunda cyane. Bifurije kugira amahoro y'Imana.